Urabona tuzabishobora shu? Tuzaba gutyo koko, umuntu nta n'ubucaye aba yibereho, nta kintu twaba tubona amafaranga. Ikibazo nawe. Manika nk'ubu inama ya kigabo. Niyo ubwo se? Manika duteke umutwe, duteke uko twabaho. Ibyo byo bibanza byakunda. Ahubwo akantu rero ugiye gukora. Nk'agaki? Wowe fata iyi phone yawe, ujye utomboza nomero, uhamagare nomero. Ese nabishobora? Ariko kangerageza. Gerageza, wowe urabishobora. Ni ibintu byoroshye. Ujye umukozi wo kuri MTN. Kanze nkwereke tu. Nanjye uze ukuntu turya amafaranga. Rebe iyi nimero numve ko iriho, nyihamagare, noneho rero turebe ko twabona ku Wowe mafaranga. tomboza nomero yose ubonye, ujye wandikamo, zirajya zicamo. Ntaribi 0783983669. Hello. Muravugana no ku cyicaro cya MTN, turavugana na bande? Ndumva twaba duhabije amafaranga 100,000. Ngo mubahabije amafaranga? Ibyo mubishyire iyo mubishyize, nta mafaranga mwampabirijeho. Ntabwo mwabigenza muyadusubiza. Nze mbanze ndebe ko hari ayariho man kuri telefone yanjye. Banze murebe rwose kugira ngo mubone uko mwayadusubiza. Nta kibazo aho ngaho tu. Halo, wayabonyeho? Yewe ye, ntari reka mbabwire imibare mukanda kugira ngo tubisoze neza tu. Nta kibazo. Kanda akanyenyeri kabiri kantuze agatangaro karekare kavanze n'akabuno. Akanyenyeri n'agatangaro n'akabuno, ibyo ntabyo nzi ngewe. Ntabyo nzi. Kurya inzembe mu isombe aramvumbuye igahambirwa. Ibyo byanze, ntabwo tuzi inama ya kigabo. Wowe inama zawe erega uri ku mpano uko ziri gupfa ngo se. Erega se, yego, ntabwo yayikunze se ko batuvumbuye? Nta kundi nyine, gira icyo umbwira. Ntabwo noneho tugiye kugukora. Ntari. Rero hahandi kuri ka karima se. Kamwe kawe se? Eh. Ikibazo se karima se, ubundi tukagira uti? Ariko banza wumve, ubundi isambu tugiye kugurisha ntabwo ari iyanjye, kumva? Tugiye gushaka isambu y'umuntu tugurisha nk'ikibanza, tubone amafaranga twigendere. Ntari. Noneho rero wowe akadushaka umuntu ushaka ikibanza ugikeneye cyane, tumwoshye ajya akitugurira. Ariko se ubu turamukora, ariko reka tugende tujye kureba ko wenda tumubona, ariko tumubonye. Ntabwo turi bumubure. Sinagarukira mu Rwanda na n'igihe Uganda. Ntabwo. Bose ko mbona wagira ubu byagenze ute? Sha bireke sha, ikibanza nakiguze, ubu ngubu abana bari mu bukode, nabuze icyo nakora rwose. Reka ushaka ikibanza. Eh. Nyamara napfa ko tugifite. Kagira inkuru, kagira inkuru. Uno muhungu afite ikibanza kiraturamo umuryango wawe, ushake n'abandi mugishyiramo. Nibyo. Ni Hano hepfo ikibanza bafite akabanza kinini boss, kimeze neza, gifite panseri, gifite munsi y'inzu. Nimba ari ikibanza ushaka tugereho rwose, njye nguhe ikibanza. We tugende upime icyo twagenda, kibanza, uduhe ku mafaranga. Nibyo rwose, nibyo rwose, kuko ndagikeneye. Ntari Tugere bose. tuguhe ikibanza ntayo. Nyine boss, ntabwo wakubwira rwose, hari ikibanza rwose, ni iki ngiki. Bose ikibanza kirateye, dore kimanuka iyi hose, ikibanza rwose ni kinini. Mwereke, mwereke. Kinini cyane, dore we imbibi zikiriya zigazamuka zikamanuka iyi ngiyi rwose. Ahubwo dore ku mafaranga rwose rwose, ahangaha arashaka 200,000,000. Urabona ni ahantu hanini hagize inzu yagutse rwose. Ariko sha, 200,000 ahangaha ni muri Amerika, mwanyweye ibiki? Boss, kano kabanza kuri ka kabiri nk'aba boss nkamwe boss, ushizemo akazu nyine nk'agacurama rwose, boss, yaba ari sawa rwose. Mwomereze konti yanyu vuba vuba mugenda. Ntari 445, ntari kohereze ayo mafaranga. 445. Yego boss. Z'amafaranga nabonye. Yesu we! Boss, nze ko nta kibazo usigaranye. Nta kibazo Nta rwose. kibazo boss, reka twigendere. Nta kibazo, nta Sawa. kibazo. Sawa. Sawa. Uriya muntu uri kwirya amaselfie mu isambu yanjye ari kugira muti? Ari kugira muti mu isambu yanjye? Bite byawe? Fata ugende wowe. Mu isambu yanjye uri gukuramo iki? Ugafata mu mashinga wowe. Wowe urambwira umuntu Isambu yawe sinayisi. Wayishyuye bande? Ariko abatekamutwe babwiritse umuti kweli. Wowe nimba bagutetse umutwe ibyo urabimbura, isambu yanjye uri gukuramo iki? Mbwira ikintu uri gukora mu isambu yanjye. Turumvikana rero, turumvikana rwose boss, isambu yawe na Cyari gutera amagambo mu kuturuki. Oh, ndakeka iyi video mwayikunda cyane. Mbibutse gukora subscribe kuri Mugera TV, mukanakora kuri Mugera TV, Mugera Comedy, ubundi ibintu bikaba neza. Wow, whatever you could be, that is enjoyment. Oh, turi kumwe. Wow, mwabibonye ko ibintu aba ari wane. Babwira mukora subscribe kuri Mugera TV, ibintu bikimanutse. Kora subscribe, share, comment, ndetse ukande n'agasafu bita inzogera, urajya uhita ubona buri kimwe cyose kuri Wane. iyi.